haribi ni mani kwaza ni bimengi so ifatik. Ejo hari umuntu zaguhamagara. Hari tangazo urinda umwuka mpaye. Hari umuryango Imana ikinguye utakomanze. Hari umuryango Imana ikinguye utigeze ukomanga. Hari imiryango wakomanze ntibagukingurira. Muri amateraniro Uwiteka akinguye umuryango utigeze ukomangaho. Iri guseka, iri kumwenyura, ngitegereje abana bayo ngibacerure. Imana ishaka abana bayiringira. Imana iri mu kazi hano hantu, hari akazi kari gukoreka hano mutari kubona. Imana iri mu kazi ishimwe. Abandi bayobozi bakomeye bafunze ofisi bazakoreshwa, ariko irakinguye. Ibitaro by'Imana byose birakinguye, serivisi zo ku isi ntizakoze, ariko Imana yo yakoze. Yesu yaravuze ngo ndakora na Data arakora. Ndashaka kubabwira ko Yesu yakoze. Biro zose zirakinguye, dosiye ziri hasi zirya abajyanye ntizigweho. Uwiteka zishyize hejuru. Hari ibintu Uwiteka ataburuye abishyize ahagaragara. Hari imisozi Uwiteka yitse muri amateraniro. Imana mukomeje kuyitega amatwi ikomeza kuvuga. Ntimugira ngo Imana yababwira ngo mutahe. Ni ukuri mutabwiye abantu ngo batahe. Imana ntacyo bibwiye mwazageza n'ejo. Iyo mukomeje kuyitega amatwi ikomeza kuvuga. Iyo mukomeje kuyizera ikomeza gukora. Imana imeze nk'imodoka y'automatiki. Imodoka y'automatiki ntigihagarara mu gihe wafashe ku muriro. Iyo ukomeje gufata ku muriro ikomeza kugenda. Imana iyo ukomeje gufata ku muriro ikomeza kugenda. Nimukomeze migirire iki? Icyizere. Ntihagire umuntu uzagukanga aguhoye Imana yawe. Ntihagire umuntu uzagutera ubwoba aguhoye ibyo wemera. Icya mbere ibyo turimo nibyo. Ibi bintu turimo nibyo. Nta n'ushinzwe kumvugira ko ari byo, njye mbizi, nzi aho yankuye. Ntiwabimbagamo bitembera mu maraso. Niyo wanyica ntabwo napfa ko ndazuka. Ntabwo dupfa. Niyo dupfuye turamera. Turamera twebwe turi imbuto imera. Niyo imibiri yacu izamera. Twebwe turamera. Umurokore arameraho, umutayu aramera. Niyo haba mu butayu. Twebwe turamera ntabwo tworoshye. Aravuze ngo ninde uzabagirira nabi mukoze ibyiza. Ntimutinye ibyo babakangije. Ibintu byacu nibyo nibizimu. Na nyiri ubwite yibereye aha ngaha. Iyi Mana tuvuga irahari. Twayakiriye nayo iri kubyumva, nayo irabizi. Ntabwo tukubeshera wa Mana we. Ukaba witeguye iteka kuvuga impamvu uba muri korali. Kuvuga impamvu wambara gutyo. Kuvuga impamvu utanywa inzoga. Kuvuga impamvu utaba mu gikundi cy'abanyabyaha. Guhora mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ukubashije. Impamvu z'iki? Z'ibyiringiro. Ni ibanga naryo. Ukabikora umwubashye gusa. Imana iratubwiye ngo ishako twezwa. Kandi nta gihe cyo nta mwaka Imana itifuza ko abantu bezwa. Kubera ko umuntu agomba guhora yijeje ko kutejejwa atazabona iki Imana. Imana ishimwe ko itubwiye ngo ndashaka abantu bayo bezwa. Uri ubutumwa bwose twumvise yatubwiye ngo twezwe kubera ko Imana izi guhemba, izi no guhana. Ibizi byombi iguhembyera guhemba ni guhanye irabishobora. Ariko Imana ishimwe ko twumvise ikimana ivuganye natwe. Amen. Hari amagambo abiri ngira ngo mbabwire. Ndaza gusoma Bibiliya sinatinda kuko dufite umwanya, turasoza saa saba, ariko harasigara iminota yo kuzana none gutanga ituro. Hari ijambo bita logos. Logos ni ijambo ryo mu Kigiriki, cyane ko amagambo menshi dufite ava mu rurimi rw'Ikigiriki, cyane cyane no mu Isezerano rishyashya. Mu Isezerano rya kera ava mu rurimi rw'Igiheburayo. Noneho logos nicyo bita la parole cyangwa les écrits. Ni amagambo yose yanditswe, ni amagambo y'Imana, yaba ari mu ndirimbo, yaba yanditswe muri Bibiliya, yari amagambo nyine akiri aho, aba ari logos. Noneho ayo magambo yabaye active y'umwuka wera
afashe ya rugosi rya jambo akariha agatuma rikora bihinduka rema rema murabyumva nuko uvuga rongo buriya muri iteraniro ibyo nateguye abari rugosi niyo mpamvu banadusengera niyo mpamvu na korali Betelehemu korali za hano Gusheni korali nyinshi ziri hano ntavuga amazina yazo indirimbo mwateguye abari rugosi ziranditse zirazwe ariko kugira ngo zize guhinduka rema zigira icyo zikora nuko umwuka wera aziha ubuzima bura rero amagambo wumvise ni menshi ariko yakugiriye akamaro nayabaye rema sinzi mwabyumvise none rero abaririmbyi kambabwire hari igihe iteraniro umuyobozi w'iteraniro aba muri rugosi dirije akaba muri rugosi Muri baki byo natanze nibyo bigomba kuba birakurikirana harabanza hiyi nyamara imana ishokorera mu ikorosi rema ishokwa mu ndirimbo imwe mu ndirimbo mwazanya 50 hakaba hari indirimbo imwe yuzuyemo rema amen nibwo mbira abantu rero bazakora mu giterane mu kanya icyo umwuka babwira muze kugikora amen igikiza abantu si ibyo wateguye nibyo imana iri gukoreramo nicyo nshatse kubabwira muri byose iki kugira ngo wabaye umurokore suko utari waruvise amagambo menshi ariko yakugiriye akamaro nayo umwuka yahaye ubuzima amen no mu ndirimbo abari ndende iringa ibica byinshi ariko kumva agace kamwe ukumva nakawe rogosi rero abari amagambo ari muri rusange n'ubutumwa buri muri rusange n'ubuhanuzi muri rusange umuntu wese biba bivuzwe mu buryo bwa rusange ariko rema ibiri specifique ukumva imana ivuganye nawe nubwo byaje bireba benshi imana ikavanamwo icyawe muri amateraniro hari imana iri kuvugana nabo rero hari n'abimana iri gukiza indwara hari abantu bagiye gusezerera indwara ntago imana yakora amakosa yo guhuza abantu bangana gutya uko mwaje ariko musubirayo ntibishoboka ntabwo uko mwabisize ariko mugomba kubisanga amakuru mwari musanga mu ntago mugomba kuyasubizayo hari imbaraga z'imana ziri mu kazi iyo bibaye gutyo rero bihinduka specifique umuntu akumva ni ubwirwa n'imana ikavuga ku kintu cyawe ukumva ivuganye nande nawe niyo mpamvu Mariya yabwiye abahereza ngo icyo ababwira cyose mugi kore yarababwiye ngo rema imana iraza gufata amagambo asanzwe ahinduka ubuzima babere uko mwizeye amen kunda umuntu ujya kuririmba yiteguye kumwuka yamukoresha sinzi ibyo mvuze niwe kubyumva iyo dukomeje litirijiya ni ibintu bitondetse biri ku murongo ni rugosi biba bitondetse bizwi kandi ntabwo wayobora abantu bari ahangaha bangana gutya udafite ikibazo n'igikurikira ariko hari igihe umwuka wera aguhata akavuga ati ndibukorere muri ikorasi noneho umudirisha akarwana n'indirimbo yarapese kandi rema ishokorera mu ndirimbo iguhereye ku ruhimbi imana ishokorera mu kintu gitoya igatanga ubuzima icyo umwuka ababwira cyose mugikore amen ikiduhindura abo turi bo ni amagambo umwuka warahaye ubuzima mbifurije kumva rema y'imana mbifurije kumva imana ivugana nawe nk'aho hari wenyine imana ivugana nawe nk'aho nabona umuntu waje mbese umuririmbyi yaravuze ngo ugugenderera abandi iby'abandi ni uko hari indirimbo ivuga ngo singiye sina data sina mwene mama ninjye gusa ndagira ngo ube hano nkawe wongera utekereza ko Yesu yagupfiriye wenyine ni ukuvuga ngo yoza kuba mu isi ntabona umuntu uhari Yesu yari gupfa kubera wowe ubwo rero yari gupfira wenyine mu isi n'ubundi ube hano nkawe yagupfiriye wenyine nurangiza ukururerema y'imana ku buzima bwawe kandi ugira ibintu wanga muri amateraniro kuko wishyuye kuza hano wabyishyuye watanze igihe cyawe warunani wari buruhuke ubwo waje ubwira imana ngo uguri kugenderera abandi nanjye ntusige ngewe imana yatangiye kugenderera abantu ndabizi ariko nabo ntusigare muri iteraniro ugugenderera abandi nanjye ntusige Yesu Yesu mukiza umvuko nganya
Ugugenderera ba nange mwami na nge ntusije undi yaravuze ngo singira undi niyambaza singira undi niyamba keretse ke retse wowe Yesu mwami ye Yesu mukiza umve uko turi kuganya ubwo uri kugenderera abantu twabyumvise ubwo ugenderera abandi nange mana nange ntusige nange ntusi amen abantu mwese mwaje hano mugomba kufata umugabane w'uyu munsi abantu mwese muri hano mumenye ngo iyo witeka arambuye ikiganza cye ahaza abari mwisi bangahe bose none kwebwe abari mwisi benshi kwebwe turakamanyu gatoya witeka agenderera iteraniro ari abari hano n'abari kure ku buryo bigaragara ko hano wahabaye wakikimenyetso cya presence yawe hano uyu munsi ubwira imana ngo nange ndashaka ikintu kitari gisanzwe iwanjye mu rugo ndashaka ubutumwa budasanzwe ndashaka icyerekana ko wambonye ndagira ngo imbere y'imana mwifatoze ifoto nawe ugaragaremo tujya kwifotoza imbere y'abantu uravuga ngo nange uri kundeba fotografe uri kundeba ubwira Yesu ngo mwami nange sinze kuba ngutaje ni ukuri waje ubwo waje rero tahana umugabane wawe w'uyu munsi mu izina rya Yesu tahana umugabane wawe mu gitondo imana yambuye ikiganza ngihaza bari mu isi bose nawe urimo nawe urimo namaze kumenya ko nawe urimo muwo wacungu jayoma ziyuko nange ndimo nzajya ndirimba urwo rukundo dukwize mu isi yose nawe ugize gute mubo yacunguje ayo maraso nzi haleluya harimo abantu baba barimo mubo yacunguje ayo maraso nzi ko nanjye ki urwo rukundo njyewe ndimo njyewe ndabizi ndimo nanjye ndimo mu maraso ya Kristo mbamo ugiye ukareba ayo mu kiganza yayandi batemye umusumari yayandi yatonyanze nanjye ndimo mu kiganza cy'ibumoso nanjye ndimo muyo mu rubavu nanjye ndimo mu bitonyanga by'igetsemani nanjye ndimo abo bashyize ikamba ry'amahwa nanjye ndimo mubo yacunguje ayo maraso nzi ko nanjye njyewe ndimo nawe urimo abahari ndabona muri benshi ubwo rero nawe urimo haleluya byaguhaye uburenganzira ku Mana byakugize umwana w'Imana ugomba kubigendera ukajya unabyirata ukavuga ati nanjye ndimo nzajya ndirimba urwo rukundo amen reka nsome ijambo ry'Imana iyo ni rema yerimiza warari ko Imana ivuganye nawe indirimbo ishobora kuba ari isanzwe Imana ikayikoreramo kano kanya rero imirutange ndi kuyireba sinza gutinda ndayizi ishize ndayizi nisigaye ndayizi yari 40 yashize 10 sagaranye 30 ariko Imana yakorera mu muntu umwe umuntu umwe uzabaze gorogota giterane cyahabereye ku musaraba Yesu atavuga yaraye ijoro ryose akubitwa ari mu nkiko ageze gorogota ahasanga ibisambo bibiri kimwe iburyo ikindi bumoso ibisambo biravuga nta hagati y'igisambo n'ikindi kimwe kibwira Yesu ngo niba uri umwana w'Imana ikure ku musaraba nako dukureyo ikindi kiragisama iryo jambo kirarisama kitipurekeraho kirarifata ariyo bajya bavuga ngo urekeraho ngo rotire ta parole fata iryo jambo uruvuze ngo uvuze ngo iki uvusubiramo numve ngo uravuze ngo niba ari umwana w'Imana yikure ku musaraba nawe ukureyo ari kuvugira Yesu ari kuvugira nde Yesu amaze kurotira iryo jambo ndashaka amagambo abadayimoni bababwiye ngo yafate mu izina rya Yesu amagambo yose bakurasheho akakubabaza umutima uyafate ufate amagambo yose mabi bakwatuyeho ayuzi nayo utazi nayo kwa nyogokuru nayo kwaso
aho washatse naho washatswe urotire amagambo yose nyubakuru yavuza na njye gusenge mu izina rya Yesu yarotire kubera ko Yesu arakwegereye Yesu ntago ari kure yawe amaze kuyafata ararifata iryo jambo ry'igisambo yibwirira Yesu ngo Yesu we nabifasha bya bigambo cyakuvuzeho ufata amagambo abadayimoni babavuzeho mu izina rya Yesu amaze kuyacakira rero abwira Yesu ati umva nkwibwirira njye ukuntu nkumva dore njye ukuntu nkuzi nubwo bambanwe nanjye ariko umva nkubwira amakuru nzi neza uri umwana w'Imana umwana w'Imana ubambye ndabizi kuri we icya kabiri nkuziho uzagaruka no gutanga ubwami uzazura abapfuye umva nkubwira ubwo twegeranye rero njye sinirwa ntegereze ejo yaramubwiye ngo nugera mu bwami bwawe mu kanya nzi kugiye kujyayo nanjye nanjye ugira gute uzanyibuke Yesu abona kubumbura kanwa aramubwira ngo mu kanya turabana muri paradiso y'Imana haleluya ndagira ngo mbabwire Yesu icyo mushaka njye ndikumva Imana hano hantu njye ndikumva Imana nini cyane njye ndumva Imana iri mu kazi njye ndumva Imana iri gukora muri amateraniro ndabona amarika Imana bari gukiza ingwara ahantu ndabona hari bisubiwemo ndabona imanza Imana iburanye ubwo Uwiteka ari kugenda agenda nawe ntagusige muri amateraniro ndumva Imana Ngende kumva Imana. Ngendumva Yesu ari hano. Ngendumva Yesu ari hano musubiremo ngendu. Ngendumva Yesu ari hano. Ngendumva Yesu ari musubiremo ngendumva Yesu ari hano ngendumva Yesu ari mutima wanjye umutima wanjye uzuye ibyishimo ngendumva Yesu ari hano hari abari kumva nkanjye hari abari kumva ikintu hari ikintu kiri kubera muri amateraniro ikirere cyose cy'ijuru cyakoreye hano mwakuruye Imana abamarayika b'Imana baraza barimo bagendagenda ku bantu bose bari muri amateraniro njye numva Yesu ari muri amateraniro amena ntabwo tumureka nkagende ntamva ntagucike ube nka Yakobo uguti ntuncika nukuri Imana muri amateraniro urabona ikimenyetso ntibigeza premid dore habaye satani mutu 10 sasabi iraza kugera nusohoka mu kanya ikimenyetso uri kuri telefone yawe uraza ko no message hari umuntu ugiye kukwandikira utaherutse wari warabuze hari ibintu Imana ikoze n'ibimenyetso bifatika ejo hari umuntu uzaguhamagara hari itangazo urinda umwuka mpaye hari umuryango Imana ikinguye utakomanze hari umuryango Imana ikinguye utigeze ukomanga hari imiryango wakomanze ntibagukingurira muri amateraniro Uwiteka akinguye umuryango utigeze ukomangaho nimuhaguruke mumfashe mutere haleluya Uwiteka akinguye umuryango muri amateraniro Uwiteka akinguye urugi utigeze ukomangaho hari ikintu akoze utasengeye Uwiteka ari ikintu ukore utigeze usaba Uwiteka akinguye umuryango ndeba wawe utigeze ukomangaho nimwicarire Imana ibahe umugisha hari ikintu Uwiteka akoze muri amateraniro mbonye akinguye umuryango utakomanzeho hari ikintu Uwiteka agukoreye Imana iri kuzana rema muri kumva rema muri kumva rema muri amateraniro Imana ikinguye umuryango utigeze ukoma ngaho umuntu utegeze utekereza mu buzima bwawe Uwiteka amugushyize imbere iteraniro ntabwo ryoroshye abaza kuyobora mufite akaga ibiza kuba nimugoroba muraza kumva ko abayuda n'Imana muraza kumva ibiza kuba muri amateraniro bizamenyekana ku isi yose bizamenyekana muri uru Rwanda kino giterane kigiterane muzumva ko Imana n'abarokore muzuba kibana n'abarukuri muzamubyumva Imana iranezerewe umushumba yabyumvise kare yari yayibonye uzi ukuntu
ngitegereje abana bayo ngibacenure. Imana ishaka abana bayiringira. Imana iri mu kazi hano hantu, hari akazi kari gukoreka hano mutari kubona, ariko Imana iri mu kazi kayo. Amen. Ibi bintu birakomeye. Nimugoroba muraza kumva kaboro kore n'Imana, muraza kuririmba mutateguye. Umwuka azibahera hano abaza kuririmba, hari ibintu Imana imanuye, hari amarika b'Imana baje baza kuririmbana n'abaririmbyi, baza kubana n'umuyobozi. Amen. Kasome ijambo ry'Imana, hasigaye imikeya ariko iramaze. Imana iri mu kazi ishimwe. Abandi bayobozi bakomeye bafunze ofisi bazakoreshwa, ariko irakinguye. Ibitaro by'Imana byose birakinguye, serivisi zo ku isi ntizakoze, ariko Imana yo yakoze. Yesu yaravuze ngo ndakora na Data arakora. Ndashaka kubwira ko Yesu yakoze. Biro zose zirakinguye, dosiyeza ziri hasi zirya bajyanye ntizikweho, Uwiteka zishyize hejuru. Hari ibintu Uwiteka ataburuye abishyize ahagaragara, hari imisozi Uwiteka yitse muri amateraniro. Amen. Kajya mu ijambo ry'Imana, ariko ibintu birakomeye hano hantu hatse. Ijuru ryafatanye na sejemu, mwakuru y'ijuru rifatana na hano. Imana byayigoye iguwe neza. Shimwa Yesu. Kansoma ijambo, kanjye mu ijambo, reka njye mu ijambo, kanjye mu ijambo, ngiye mu ijambo, ngiye mu urwandiko rwa mbere Petero yanditse ibice bitatu, umurongo waho wa 13, kanjye mu ijambo ry'Imana. Hano hano ntawahikura, umva mbabwire. Imana mukomeje kuyitega amatwi, ikomeza kuvuga. Ntimugire ngo Imana yababwira ngo mutahe, ni ukuri mutahe. Abantu ngo batahe, Imana ntacyo bibwiye mwazageza n'ejo. Iyo mukomeje kuyitega amatwi ikomeza kuvuga, iyo mukomeje kuyizera ikomeza gukora. Imana imeze nk'imodoka ya otomatike. Imodoka ya otomatike ntigihagarara mu gihe wafashe ku muriro. Iyo ukomeje gufata ku muriro ikomeza kugenda. Imana iyo ukomeje gufata ku muriro ikomeza kugenda. Nimukomeze mugirire iki? Icyizere. Amen. Haranditse mu rwamire rw'abakori rwa Petero 1:13, reka masome tuwasengere. Ibintu byaha byakomeye, umva byakomeye, umva ibintu biri kubera hano. Muraza kumva ibizatubaho. Muzambabarire mwanikire umuyobozi mushumba, bazaze gushima aba bantu bawe, n'abanyagisenyi bazaze bashime. Umuntu wese ibintu Imana ikoze kuri iki cyumweru, muze kureba amasaha. Aya masaha muyitabye n'uyu munsi, muza kubyandika, muzatumaho umushumba muti ni njyewe wa mugore ngarutse imbere njaho gushima. Uzamugiye ngo ni njyewe wa mugore ngarutse imbere yawe nje kugushima. Ubwa mbere byandikiye itorero uni Petero cye cya mbere, urwa mbere 3:13, reka amasome hanyuma tuhasengere. Nimara kuhasengera ntabwo ibintu byazarangira, nigere njye kwicarira. Reka nsome urwa mbere yandikiye itorero 3:13, ni Grand Frere nawe witwa Petero, nawe yari yarafatiyeho nk'ibyo byose. Yaranditse ngo mbese ninde uzabagirira nabi? Nimugire ishyaka ry'ibyiza. Ntawe. Ninde uzabagirira nabi? Nimugire ishyaka ry'ibyiza. Oya ntawe, oya nta n'umwe. Oya, oya ntawe, oya nta n'umwe. Ntawe. Arahakanye. Arongera avuga ngo icyakora nubwo mwababazwa babahora gukiranuka mwaba muhiriwe. Niba hari umuntu ukwanga bitewe no gukiranuka, uri umuherwe. Iyo ukiranuka ukabizira, haba mu kazi, ugenda umenye ko uri umuherwe. Niba mukiranuka mukabihorwa, uri iki? Uri umuherwe. Niko ari kuvuga uyu mugabo. Nkomeje muri iyi rema, ndikumva harimo rema nyinshi, ndi mu mwuka, ndikumva ibintu biri kubera hano bitoroshye. Aravuga rero ngo
ntimugatinye ibyo batinyisha kandi ndi muhagarike imitima ntibagarike imitima yanyu ntihagire umuntu uzagukanga aguhoye imana yawe ntihagire umuntu uzagutera ubwoba aguhoye ibyo wemera icyambere ibyo turimo nibyo ibi bintu turimo nibyo nta n'ushinzwe kumvugira ko ari byo njye mbizi nzaho yankuye ntiwabimbagamo bitembera mu maraso niyo wanyica ntabwo napfa ko ndazuka ntabwo dupfa ntadupfuye turamera turamera twebwe turi imbuto imera n'iyi mibiri yacu izamera twebwe turamera umurokore aramera aho umutayu aramera niyo haba mu butayu twebwe turamera ntabwo tworoshye aravuze ngo ninde uzabagirira nabi mukoze ibyiza ntimutinye ibyo babakangije ibintu byacu nibyo nibizima na nyiri ubwite yibereye aha ngaha iyi mana tuvuga irahari twayakiriye nayo iri kubyumva nayo irabizi ntabwo tukubeshara wa mana we ahubwo mwubahe kristo mu mitima yanyu kuko ari we mwami uyu munsi ndashaka ko musubiza ni ikintu n'umuntu urundu ikintu umuntu mwibe mwitegwa iteka gusubiza umuntu wese ubabajije ubabajije impamvu z'iki z'ibyiringiro mufite ariko mubikorane ubugwaneza mwubaha guhora witegwa iteka gusubiza umuntu ukubaza impamvu z'ibyo bintu mbese ubwo ibanga rindi ririmo ni uguhora umeze nk'umusirikare urinda abantu barinda ahantu hari umuyobozi mukuru cyangwa hari za banki abafite akabunda kitwa pistole ariko mwe mwagira ahantu hari abantu bakomeye bagenda na kabunda bafasheho ntabwo mwe mwajya nk'uko mwe mwaca hari Kacyiru hari abagabo bashinzwe kurinda hari ahantu ntabwo baba biteguye iteka guhora bagira gutya bibaye ngombwa ntabwo bameze bahora biteguye iteka gukurura akantu umurokore agomba guhora yiteguye afite amasasu mu kanwa hagira umuntu utusha ku byiringiro byawe yaba nk'ubikoraho yaba nk'utusha gusa ukarekura ukaba witeguye iteka kuvuga impamvu uba muri korali kuvuga impamvu wambara gutyo kuvuga impamvu utanywa inzoga kuvuga impamvu utaba mu gikundi cy'abanyabyaha guhora mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ukubashije impamvu z'iki z'ibyiringiro n'ibanga naryo ukabikora umwubashye gusa amen ni ubwo butumwa nari mfite muri iteraniro guhora mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese impamvu z'ibyiringiro byanyu impamvu watinze hano impamvu waje gusenga ufite ibintu ufite amasasu mu kanwa uze ujye uyegeranya nakora gato gusa umubwire uti uzabaze yowe ibyamubayeho satani yamutwaye ibye barangije maze baramubwira bati ariko ubwo ntabwo uri umunyabyaha ni gute ibintu byakuvuyeho abana bagapfa ibyo bikagenda niba atari ibyaha aravuga ati reka ndi inyangamugayo ati njyewe nogeje umutima wanjye ati nubwo ndi ku minzani ireshye nimara gupimwa bagasanga nduzuye bati se ko tubona urwaye icyo kirwara cyawe ucyita iki ko tubona waboze amaherezo n'ayahe aravuga maze aravuga ati uyu mubiri nambaye so nzambara ngezeyo ati nzi ko izampa undi mubiri uruhu rwanjye nirumara kubora reba umuntu ugiye kubora reba umuntu ugiye kubora ati uruhu rwanjye nirumara nzareba imana mfite undi mubiri umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi zo kuroba imana guhora iteka witeguye gusubiza umuntu wese ikubaza impamvu wihangana impamvu wabyihanganiye ujye ubwira abantu impamvu ibyo bintu wabyihanganiye ubabwire ko ufite ibyiringiro bifite iki ubugingo noneho baramubaza bati se ubwo yoba ibyo bintu buvuga koko ubwo ngubwo mu by'ukuri ubu uzajya mu ijuru ugereyo no mu myugariro no kuri gete uhagere aravuga ngo njyewe sinzikuraho iki ubunyangamugayo nzinjira mu myugariro y'ikuzimu ntikuyeho iki nkomeje gukiranuka kwande kwanjye muhore mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese impamvu y'ibi bintu duhagazemo nibyo birakora hari abantu bari ahangaha babizi neza niyo mpamvu ushaka konsoreza ahangaha
kukorema iri kumbwira ngo hari ibindi imana yo gukora mu kanya imutambi 33 sigaye hagiye kubikindu muhore mwiteguye iteka gusubiza impamvu turi hano ntutwitinjije ntutwita ko turi injije uraba wibeshe ibyo bipapuro bandi barata na hano bantu barabifite niba ari cyongereza urata uvuge tukivugire hano niba ari igifaransa n'ikigiri iki n'igishinwa turakize n'ikidage ntabwo turi ingegera ntabwo turi imbura mukuru ntabwo turi abantu babasabirize twaje kwa papa kuganira nawe twaje kwa kuri imana gusa tuyibaza ngo how are you twaje kwa imana ukibyumva twaje kwa papa kumushengerera amen maguke dusenge nashoje umuhora mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ukubajije impamvu utanywa inzoga impamvu udasambana impamvu utiba impamvu utishingira impamvu utiyahura dufite ibyiringiro dufite impamvu amen muriteguye iteka kuzabisubiza ejo haba mu kazi haba aho mugenda ubabwire ngo haracyari iki amen kansabe mushumba bwategere hino namuzehe muze dusenge hari ibintu bigomba gukoreka aha hantu babahe mikorofone tugiye gusenga amen hari mugiye gufata bya bintu ro byose y'amagambo yose bakuvuzeho ujye ufata ushyira ibyo nyoko yavuze ushyira ibyo bakuvuze ushyira abaturanye ushyira nurangiza ubivumba bumbe ushyira munsi y'ikirenge ngize abari batira munsi y'ibirenge haleluya haleluya hari imbaraga ziri mu maguru yesu aho muzakandagira wose ndahabahaye ibirenge byanyu mubikoreshe haleluya muzabikoresheje mu kazi nujya mu ituka ryawe uzagene ibirenge biriho amasezerano muhore mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese impamvu y'ibyiringiro byanyu za muri sengesho ushimire imana iri mu kazi